Hello, nongeye kubasuza nshuti bakunzi b'amahumbezi TV. Iki ni cya kiganiro mukunda cyane The Love Hub mugezweho nanjye gasenga yire nk'uko bisanzwe. Uyu munsi nabazaniye topic nziza cyane ivuga iti dore ibintu abasore bagomba kwirinda hagati y'abakobwa b'inshuti zabo cyangwa se hagati y'abakobwa b'inshuti z'umukobwa bakundana. Ubushuti bwabo aho bugomba kugarukira ndetse n'ibyo bagomba kwirinda hagati ya uwo muhungu agomba kwirinda hagati y'abo bakobwa b'inshuti ze cyangwa b'inshuti z'umukobwa bakundana kugira ngo bitamwangiriza umubano we cyangwa se bitamwangiriza urukundo rwe bigatuma urukundo rwe rushobora gusenyuka cyangwa rushobora gusubira hasi cyangwa hashobora kubamo kutizerana hagati yawe n'uwo mukundana mbese bikaba byakwangiza umubano uburyo ushobora kubana nabo neza kandi bigatuma umukunzi wawe atagukeka bigatuma umukunzi wawe aguma mu mwanya we mbese ugashyira hagati yawe n'abo bakobwa ugashyiramo itandukaniro ku buryo umukunzi wawe atazabona ko rimwe na rimwe ushobora kuba umufata nkabo rero niba uri umusore gerageza wereke umukunzi wawe yuko hagati ye n'inshuti zawe cyangwa se n'inshuti ze harimo itandukaniro rikomeye ko we ari umukunzi wawe reka kubafata kimwe reka kuba ibyo umubwira ari byo ubwira nabo bakobwa ahubwo gira ibyo baganiriza nawe ugira ibyo umuganiriza kugira ngo habemo itandukaniro umwubahe kubarusha umukunde kubarusha umuhe umwanya kubarusha ntabwo ari byiza ko waba ukundana n'umuntu ariko ukaba ubonera inshuti zawe z'abakobwa umwanya uruta ubonera umukunzi wawe cyaba ari ikibazo gikomeye ni ibintu bidashobora gushimisha umukobwa w'inshuti yawe cyangwa se umukobwa mukundana abakeneye umwanya abakeneye igihe cyawe nawe cyo kugira ngo muganire mwigane mumenyane niba uri umusore rero ukaba ushaka ko umukobwa mukundana akwizera ndetse atabona yuko ufitanye umubano n'abakobwa bari ku ruhande yaba ari abo ku ruhande rwawe cyangwa se ku ruhande rwe irinde umubano irinde ibihe byihariye n'abakobwa b'inshuti z'umukobwa mukundana kuko hari amakosa abahungu bakunda gukora ukumva yuko nimba umukunzi wawe w'umukobwa yaraguprezanse aguprezenta inshuti ze ugasanga usigaye ugirana ibiganiro byihariye nabo ugasanga usigaye ubaha umwanya ukomeye mu buzima bwawe ukabikora nka ushoboye kuba muri mu mutima wawe udashaka guca inyuma umukunzi wawe ukabikora wumva ari ibintu bisanzwe yuko wabisanzuraho mukaganira bigiye kure mukamenyana bigiye kure ariko umukunzi wawe ashobora kubimenya bikakugiraho ingaruka ugasanga wisenyeye umubano ugasanga asigaye gutakariza icyizere yakugiriraga kubera yuko hari umwanya usigaye ubaha bitari na ngombwa si ngombwa yo kugirana umubano bigiye kure n'abo bakobwa yego yarabaguprezanse yego muraziranye yego ufite nimero zabo ariko ntago abakobwa tubikunda muri rusange abakobwa ntago bakunda icyo kintu njye mu bushakashatsi nakoze yaba mu byo nasomye cyangwa se mu bakobwa naganiriye nabo nkabegera nkavugana nabo aba yumva yaguprezanta inshuti ze ibyo gusa mukajya muhura wenda nawe ahari ariko ibyo kugirana umubano wihariye ugasanga muhura nawe adahari ugasanga musigaye mugirana gahunda ugasanga murasohokana ibyo bintu ntago ari byiza byirinde ko bishobora kukwicira icyizere umukunzi wawe yakugiriraga cyangwa se nawe kumva adakunzwe mu buryo yakabaye akundwamo reka umukunzi wawe abe mu buzima bwawe areke kumva yuko hari abandi bantu agusangiye nabo muhe kumva ari wowe gusa uri mu buzima bwe nawe ari wowe gusa uri mu buzima bwe kugira ngo yumve anyuzwe yumve yisanzuye aho kumva ngo shari wanjye hari igihe aba yasohokanye n'abandi bakobwa namupresenta inshuti zanjye none asigaze umwanya kundusha reka gutuma umukunzi wawe hari ibintu byinshi agukekera ntiwabuze umuntu wenda gukeka wenda afite n'uwo mutima wo gukeka ariko noneho nawe reka gukreya ikintu cyatuma gukeka we kora ibyo ugomba gukora ukora inshingano zawe mukunde uko bikwiye mwubahe hanyuma ibindi ubyereke Imana urukundo rwe ikindi nakubwira wa musore we niba udashaka kwitandukanya n'umukobwa mukundana
irinde kumenera abakobwa b'inshuti zawe cyangwa se b'inshuti ze amabanga y'urukundo rwanyu. Abakobwa buriya bakunda kugira ibanga, nubwo bafatwa nk'abantu ngo bakunda kuvuga cyane, bakunda kumena amabanga, ariko buriya muri kamere y'igitsina gore bagira ibanga kandi rikomeye. Ntabwo bakunda kumva ibintu cyane cyane bijyanye n'urukundo rwabo byagiye hanze atari bo babyishyiriye hanze. Ugasanga inshuti zawe zizi buri kantu kose, cyangwa se inshuti z'umukunzi wawe zizi buri kantu kose kaba hagati yanyu, buri ibyo muganira, aho musohokera, ibyo mukora mwenyine, byose biri hanze, biri mu zindi nshuti. Ibyo ngibyo ntabwo abakobwa babikunda, ntabwo ari ibintu byiza, bumva byaba ibanga rikomeye hagati ye n'umukunzi we. Rero nimba uri umusore ukaba ujya utinyuka ukabwira inshuti zawe z'abakobwa amabanga y'urukundo rwanyu, cyangwa se ukabibwira inshuti z'uwo mukobwa yakweretse z'abakobwa ukabibabwira, ntabwo ari byiza. Ibintu by'urukundo by'abantu babiri ni iby'abantu babiri, yaba ari ibyishimo barimo ni ibyabo, yaba ari umunezero, yaba ari ibibazo, bigomba kuba biri hagati yanyu mwembi. Rero iyo wabisohoye hanze kandi wenda byari ibintu by'ibanga bigomba kuguma hagati yanyu, ukabisohora ukabishyira mu bandi, ntabwo umukobwa bimushimisha. Abayumva wamushyize hanze, abayumva wamwandagaje, abayumva utari utazavamo umugabo uhamye ubika ibanga ry'urugo, ahubwo abayumva ibintu byose uzajya ubishyira hanze. Rero ibaze ko abakobwa aribo bitwa ko bagira amagambo, niko nabivuga ko ariko muri sosiyete babafata, ariko agasanga wowe abasore cyangwa igitsina gabo gifatwa nk'abantu bagira ibanga, ariko agasanga ahubwo wowe amabanga uyamena hanze yose, ibintu byose uba wabivuze akabaye kose wagashyize hanze, ntabwo ari byiza. Urumva uba witesheje agaciro imbere ye kandi yagufataga nk'umuntu yubaha. Ikindi nakubwira wa musore we, kugirana umubano wihariye n'inshuti z'umukunzi wawe birasenya. Ntabwo bivuze ko utagomba kubereka yuko niba uri ahantu bari uri umuhungu uri serie, uri umuhungu uzi kujya inama, bashobora kugirisha inama akayibagira, ushobora kubereka yuko ugira ibitekerezo byubaka, ushobora kubereka yuko hari uburyo wenda buhari bw'imikorere, niba harimo abadafite akazi ukaba wabafasha kugira ngo bakabone, abashaka kwihangira imirimo ukaba wabaha ibitekerezo by'ukuntu bakihangira imirimo, ariko ukabikorana ubwenge, ukabikorana ikinyabupfura, ukabaganiriza mu kinyabupfura, ukaba ariko ntubahe umwanya uruta uwo uha umukunzi wawe, ntabwo ari byiza, kuko bishobora kugusenyera urukundo rwawe n'umukunzi wawe mu bintu utakekaga. Kandi no muri bariya bakobwa ntihazagira uzavamo n'ubundi ngo akubere umukunzi, ko akenshi uzasanga abakobwa avuga ati niba warananiranywe n'inshuti yanjye ngiye ntabwo twashokana, cyangwa ugasanga muri papasi zabo nta n'ubwo ashaka gukundana n'umuntu watandukanye n'inshuti ye. Rero reka kubaha umwanya, reka kuyoborwa n'amarangamutima y'ibyo bakora wenda bigukurura, hanyuma ngo wibagirwe umukunzi wawe, ngo umuhe umwanya mukeya, bo ubahe igihe gihagije ukiburire umukunzi wawe. Umukunzi wawe umwanya, hari akantu nabonye kavuga ati ntago ushobora kubona umugore wifuza, ahubwo umugore wifuza uramwiremera. Rero umwiremera muri wa mwanya umuha, umwiremera muri bya biganiro mugira nawe, ukamugira inama, mukungurana ibitekerezo, ukumva icyo atekereza, ukumva icyo ateganya gukora, ukumva muri make ni ibiki bishobora kumufasha gutera imbere, cyangwa se namwe mwese mugatera imbere kugira ngo muzabane mumeze neza. Rero ikindi nasorezaho ni nk'inama, ni ingingo ariko irimo n'inama, gerageza kubana nabo neza kuko bizakuzanira umugisha mu mibanire yawe n'umukunzi wawe, bizakuzanira amahoro, biza kuba ubanye neza nabo muri ya discipline, muri kwa kumenya uko batwara, muri kwa kutabaha igihe kinini gihagije ariko gikeya ubaha cyateganyijwe, wenda umukunzi wawe yateganyije yuko mwahura ari kumwe nabo, nawe ukababona, ugifate neza icyo gihe, ugikoreshe neza, za nama zibagire niba bazikugishije,
ubaganize mu kinyabupfura bizakuzanira umugisha bizatuma umukunzi wabona yuko uri umuntu ugira umutima uri umuntu ukunda abantu uri umuntu wishimira inshuti ze barabikunda abakobwa ariko nanone ukabikora neza ku buryo bitashobora kukugisha mu makosa yo gusanga umukunzi wasiga yabona yuko umurutisha inshuti ze bikore neza mu bwenge wabiteguye ugire igihe uho umukunzi wawe kandi ku buryo atabona yuko inshuti uziha umwanya munini kumurusha abakobwa bakunda guhabwa agaciro abakobwa bakunda kubahwa abakobwa bakunda ko babona yuko bahawe umwanya uhagije mu buzima bw'abahungu rero iyo abonye wabikoze nabi wamuhaye akanya gatoya ahubwo kagashyira aganya wari kumuka gashyira ku nshuti biramubabaza so ndakeka ayo masomo ashaka kugufasha nk'umusore cyangwa se n'undi wumva afite ibindi somo yadusangiza twabwira abasore bakora ibyo bintu cyangwa se bumvaga nta kibazo kubikora ko arya ukora amakosa wumva nta kibazo ukumva ibyo bintu nta kibazo kuba uri kubikora ariko ndagira ngo umbwire ko ikibazo kirimo ushobora kugukundana n'umukobwa udakunda kugaragaza amakosa ako kanya ariko akaza bikubwira wenda byaragwiriye abona byabaye bibi ariko niba uri umusore umurikiye ugiriye ubuntu ugize amahirwe yo kumva ibintu abakobwa badakunda kubona muri relationship zabo no kubona wahaye umwanya inshuti ze kumurusha nabyo ntago babikunda rero niba ufite indi kindi gitekerezo niba ufite indi nama cyangwa inyunganizi wayishyira hano hasi muri comment n'abandi bakayireba nanjye nkazaza nkayireba nkayigiraho nk'umukobwa kugira ngo twese tubashe kuba mu buzima bw'urukundo tumeze neza twishimiranye tunezerewe urukundo ni umunezero urukundo ni ibyishimo urukundo ni ikintu cyiza buri wese agomba kugira kandi akakinezererwamo kandi akakibamo neza atarira atababaye adahangayitse ndabakunda cyane mukomeze mudukurikire mukomeze mukande subscribe mukomeze mushyireho comment mukande like kandi munasharinge please mubikore ndabakunda cyane ni gasenga rero nk'ibisanzwe iki ni ikiganiro The Love Hub kibageraho buri gihe ndabizi ko ntago mujya muruhuka mutari kukireba buri munsi aba ari video nshyashya mukomeze rero muzirebe muzisharinge inshuti n'inshuti zisharinge inshuti zazo kugira ngo dukomeze dushyigikirane dutere imbere amahumbezi TV atere imbere amasomo mbaha agere kuri buri wese uyakeneye buri wese uri mu rukundo rwe ukeneye kubaka urukundo rwe buri wese ukeneye yuko urukundo rwe rugenda neza aya masomo amugereho murakoze cyane.